Karo, ntumbwire ko izi ngizi ari inyanya uri kurya. Uratangwa n'inyanya n'imineke. Karo, ni imineke kandi ari inyanya. Uzi kubikunda ko ari inyanya atari imineke, urambaza iki kandi? Ariko Karo. Karame, Karo. Njyewe se nitwa Karori cyangwa nitwa Mukamusoni? Oya, burakera urahinduka Karori pe. Mukamusoni ndarikwa kakunda, abona inshingano z'abagore zakunaniye, kuko n'ubu sinumva ukuntu nirirwa ndi kurya inyanya. Mukamusoni, ntabuze umuntu utekera. Ariko naragenze ndabona, Karo, saa 2 zuzuye wari kunywa igikoma. Karo, zirenzeho iminota 10, urashonje ku buryo ukeneye ko bagutekera, ni ukuri. Ariko mba hano ni piyate. Mukamusoni, urakinywa ukakigotomera kama kandi atatu meza meza, iminota 2 kumuyaga. Ariko aka ni akumiro, Karo. None niyo mpamvu utazi uri kwisukamo zino nyanya? Izi nyanya, Mukamusoni, ko nakubwiye ko ingiyi ari imineke. Ariko se Karo, ndi uruhinja rwo kunanirwa gutandukanya inyanya n'imineke? Hanyuma se ngende umusazi wo kubeshya ngo ndi kurya imineke kandi ndi kurya inyanya? Ese Karo, wabaye iki? Cikisi. Ko ndi kumva uri kuvuga nabi, byagendekeye bite? Wagize Imana nabyutse neza. Iyo mbyuka nabi utabona nkatambika hinga yurushe, ukamenya inshingano zawe. Mukamusoni, utabwo ugende gutekera. Karo, sinoja guteka izi saa 3, njyewe tegereza saa 6. Ntabwo ndumva ndabijya napfuye, Mukamusoni, kuko inzara mfite ntabwo nageza saa 6 nkiriho. Ariko mana, narageragejwe n'ukuri. None se Karo, urumva ndaja guteka ntaraja no kwisoko guhaha ibyo nteka? Iki ni igitangaza, inzu yuzuye ibiryo, none wabuze ibyo uteka cyangwa ni amayeri kugira ngo tutekere, Mukamusoni? Erega numva nshaka guteka ibirayi, ariko nta biri muri iyi nzu, byashize. Ubu si ukuvuga ngo nta birayi, ibi si ngibi ibirayi kuko, Mukamusoni? Hari isafuriya ntekeramo, nayo nayitije mu kagafishi, reka mbanze nje kuyizana. Isafuriya nayo ngiyi nayizanye, Mukamusoni, akiraja guteka. Ariko mana yanjye, none se ubundi ibyo urabirya bidakaranze, Karo, kamavuta nayo yashize? Amavuta yashize kandi ari nk'ikijerekani cy'amavuta, Mukamusoni. Karo, uyu munsi rero nanjye nshaka guteka amamesa. Ushaka n'amamesa nayo ndaya, Mukamusoni, nayo nayazana, ariko uje kumutekera nuko nshaka kurya. Ariko se Karo, utigeze haguruka hano, ibi bintu byose bikuye hehe? Aya, Mukamusoni, ikintu kijyanye no kurya ari tight, nta kintu na kimwe cyatuma utatekera. Karo, mbwira aho kuye ibi bintu cyangwa urabyibye? Ceceka, Mukamusoni. Iki? Ndareba nukumva babyita kubyitira, ntabwo babyita kubyiba. Kubyitiza? Kubyitiza. Ese ibyo barabyitiza, Karo? Batabyitiza se? Hanyuma se ningutekera ukabirya, urabigarura ngo ejo kubitirura? Hanyuma, Mukamusoni, ikigero cy'amavuta cyuzuye gutya ndakimane ko ari ugusuka utwo guteka, wamara guteka andi nkasubiza kwa. Ego ko bakobwa bako, Karo, njyewe njya guteka ibiryo wibye, niki na sino biteka? Aho, Mukamusoni, Iki? kakubwire. None ubu mfire muri iyi nzu, abaturanyi bafite ibiryo, ngo ntabwo ndabifata ngo utekere. Ariko uja wifata ute kuja wigira umuntu w'umutindi? Ni ukuri kwibona nzogira. Mukamusoni. Genda uje guhaha n'ibyo ushaka gutekera. Mukamusoni, ikibazo si uko ntashoboye kuja guhaha. Ni iki? Ndashaka guhaha n'amafaranga ndayafite, ariko sindashaka guhaha atariye, Mukamusoni. Ariko nyagasani mana, Karo, kudashonje ku isoko riri aha hafi, hafi inyuma y'inzu, wowe ubwawe ukazana ukagutekera n'ukuri. Usibye na hafi yo ryaba riri aha ngaho uri kureba, ntabwo nanyinjira mutarajya, kuko ndigeze mutarajya ntabwo hasi bakaba. None se wowe amazi ukaja guhaha, ubwo umuntu wanyweye amazi aje apfa se aje hasi? Akanakubira, Mukamusoni, ceceka. Iki? Amaki. Yego nyagasani. Mukamusoni, ntabwo nahuye ngo nje nabakafishi nabakayigezi, twese amazi twavuye dusigaye tunywera amawayini gusa, Mukamusoni. Ariko mana, Karo, none se ububire ngaho, ugenda uje kunywa igikoma nari ngiye kunywa, noneho kiri hariya, ariko ugenda uje kuyazana. Mukamusoni, tunywe igikoma? Eh. Ahubwo buriya uzi umuntu umwe ushobora ndi kunywa igikoma ugira ngo ngiye kunywa igikoma? Reka reka, Mukamusoni, uratambuka ngo igikoma, igikoma nakivuyeho kera. Wakivuye kandi wari kukinywa, Karo, umwe ko wakinyweye. Nakinyweye ryari se? Ndi hamwe nawe? Yego nyagasani, none se njye sinjya kubwira kukwibutsa ko wanyweye igikoma, uri kumbwira ngo ngutekere. Ako, Mukamusoni, uzi ko igikoma ugira ngo kiragira mu nda, ukiza kigahagama, none ugira ngo kija kinamanuka kigere no mu nda, Mukamusoni. Ariko nakivuyeho. Karo, uja wanduranya ibintu byose ubitesha agaciro. Nakivuyeho, Mukamusoni, uko mfa kukinywa birangwa ko nakivuyeho, ntabwo naja kunywa igikoma. Genda uje kumva uje kuntekera. Ariko Karo, nawe uje umva urushe mu gaciro, umuntu utaje akanzanira polisi akampamagarira ubuyobozi ngo ndi guteka ibintu bamwibye, ni kuri tukaja ku mashusho ku mbuga zose nkoranyambaga, ibyo bintu urumva bisa gute? Ibyo nkoranyambaga sindibike. Ni za mbuga nyine ahantu bashyira ibintu byose, ibintu biri gutrendinga badushyira twese. None mu bintu biri gutrendinga harazamo ibiryo? Mu bintu bitrendinga hazamo ibiryo? Ese ntiwabyibye isani zawe n'umuntu akuguyeho rero? Gusa ibiryo nkuye ku muvandimwe, k'umuturanyi, kuko Mukamusoni, kandi nako ko tugiye guteka tukabisubizayo, ko araja kuza asanga ibyo biri mu nzu ye, ikibazo ufite ni ikihe? Ese Karo, ko nsinya ko amavuta arayasubizayo, nibyo birara bisubizayo? Birarega ntabwo ngo biteke byose, Mukamusoni, teka utwo ndajya turafata mu nda, nimara kurya ndahita ngenda guhaha ibindi byacu. Ariko narashatse ndabona, Karo, ni ukuri ko Imana nakubwiye noroheje, icyo ntabwo tucumvikanaho, sindi buje kubiteka ibintu Nanjye byinshi. Mukamusoni, nakubwiye noroheje, igico ntabwo turacumbikanaho, ntabwo ndaja guhaha atari nanjye, nta soni naguha nakuzana ibyo ngo nguteke. Genda uje guteka muri nje guhaha. Ngaho ureke guhaha. Hanyuma se mbaye ndafite amafaranga yo kuja guhaha, none utagwa biteka? Njyewe nteka ibintu by'ibyibano. Ariko- Noza yo wahishije wenda nkajya, ariko ntabwo naje guterura ibintu by'abandi ngo nze Ariko Mukamusoni, kakubaze, none mu rugo ko papa yabaga yagurishije inka, kiba ko amafaranga tukujana muri resitora akakugurira ibiryo ukajya ugahaga, ko bijya kubizi neza ko amafaranga nayibye? Njyewe nabaga ko by'amafaranga karo. Mukamusoni, utabimenya ariko. Ntabyo nabaga mbabarira. None ubu ngubu baraga bakubita ijoro ryose ngo amafaranga bayibye, ukumva se ko ari nde wajyanye? Kuko urabizi ko ari nde mwana w'ikindi papa yabyaye, wumvaga ko ari nde wundi wajyanye atari jewe? Njyewe nabaga nzi ko ari k'abana b'abashuti bawe baje gusura, none se ubwo njyewe Mukamusoni, abana bazakunsura se bakaja no mu cumba ca papa aho abantu batabika amafaranga bakatwara cane, niyo batwaraga. Noshigikira uje, njyewe ntabyo nzi. Vuga ngo wari ubizi, ahubwo nawe wagiraga akada wumva ushaka kuja kwira uturyo two muri resitora ujuje kakubesha. Aha ngaha rero uzajye ibiryo byo nkuye mu mazu utagomba no kubiteka, Mukamusoni. Ariko nabwiye ko ntari bubiteke. Mukamusoni, kurabiteka. Kandi aho nari ntuye siho nkiri ubu ngubu. Nuko Nimba rero. niba waribaga nkabijya, ubu ngubu si uko bimeze, nzi agaciro kanje kandi narakijije. Ndabizi neza, Mukamusoni, warakijijwe. No sinjye sinakijijwe, Mukamusoni, ntabwo ndi umuyobozi w'icumba c'amasengesho. Mbese wowe Arega ibi ngibi babyita kwiyaranja, Mukamusoni, ntabwo ngiye kwiba. No se tugiye kubisubizayo? Izo yaranje. Ari ukubyiba, nagenda nkabifata nkabishyira mu nzu, tukaja tubijya kugeza igihe tuzabimara, aho guteka nkabisubizayo. Hari ikindi? Karoli, shaka ubundi buryo bwabo bigenza, cyangwa se kujya kwa Gafisi cyangwa Karekezi, njyewe ndanjye ndayizirika, ntacyo bitwaye. Gusa Mukamusoni, ari urugendo ruva hano rwo kwa Gafishi, uko ubizi ntabwo ndi kuzima, inzara yanje urayiyobewe. Bahamagara bakugemurire. Uzi ko ndagira inzara agatitira ko mbagira kugwa hasi. None se ariko Karo, wuje umuntu w'umugabo. Abaze, Mukamusoni, atari umugabo muwe, hanyuma bari abana bakuru na gato iranda barayitenta, baranje bayiguteye. Si icyo ndi kuvuga yewe. Hanyuma nayigutenta umugore. Si icyo ngicyo ndi kuvuga, Karo. None Ndi kuvuga uvuga iki? kwihagararaho. Ubu inzara irakwita ku byo kujya ku isoko, udashobora kuja uje kuzana ibyo guhaha, ngo tushaka kunywa igikoma, ngo tushaka kunywa amazi, nawe ugenda uje kunywa amata noneho. Aho, Mukamusoni, Amata nuyabura apfa. Kwihagararaho bivuze ko ari ugupfa ibyo uri kubireba ngo kwihagararaho. None se ubwo ya uje ureka kwitwara nk'abantu wataye umuco, sinkimenya noneho ngo nawe urigatike. Mba, Mukamusoni, ntakundi rero ngiye kuja kwitegera ko ndi kubona nta wundi mwanzuro nafata. Karo, no gukubitira muri kiriya gikoni uje gutwika inzu. None inzu yawe se wakuze cyangwa wubatse? Nyuma atarayiguze se urashaka kuntwikira muri iyi nzu nje kwemerera? None ndaza kuja gutekera, bakaja kwitekera. Oya, uteka se watetse hehe Nuko wowe? rero akira uje kutekera, Karo, Mukamusoni. nawe ko utarateka rero. Ako, Mukamusoni, Shaka kakubwira nguni yahamagara nyoko bakamubwira ngo Karori yapfuye azira inzara, Mukamusoni nanze kumutekera, ibyo bintu bizagushimisha ko bizaguhesha ishema mu muryango? Aho Karo, uwo kwicwa n'iki koko? Akoze, Mukamusoni. Ko mbizi kuba wuriranyije uhera saa 9 uri kurya, ubu ngubu urashonje. Mukamusoni, nijoro ngeze mu kubyuka atabona najyanye ijoro ryose mpaka mu gitondo. Ko utazi se nzinyera? Usibye ko bana mu gitondo hari ikindi nigeze gushyiramo. Ndakuzi cyane, wowe wicwa n'inzara, wonaja kurisha ubwatsi. Njyewe ibyatsi karyamabye cyangwa iby'umuriro aho, Mukamusoni, njyewe mwirangije nazo nyamaswa za hano, mwirangije n'inyamaswa njya kurya ibyatsi. Erega Karo, ndakuzi kandi nzi n'icyo ushoboye. Mukamusoni, kakubwiza ukuri, ngiye kuja kwitekera nubwo utabizi ko inzu iri ntayo nyitwike ntakundi. Genda uyitwike, si wowe mugabo muri iyi nzu, si wowe baragaruka babibaza. Bande barabibaza? Genda uyitwike, Karo. Ntakundi ngiye Gusa mbona guteka. umuntu yahubashe yabatwaye ikuntu, genda uyitwike ni iyawe. Aho, Mukamusoni, Ni iki? kugira ngo utaza kubana nanjye ntabwo nitekeraga, ubwira ngo ntabwo ndi guteka buriya. None uje witekera niba wari ubizi Kuja n'ubundi. nitekera ko n'ubundi ndabona niyo gahunda, nta soni, ngiye kuja nitekera kandi tuze kuvumba ibyo natetse wa mutwakazi. Ibivumba, genda uteke Nta biteke. soni.